nyina ni wowe umuzi cyane kundusha nubwo buryo naguhamagayemo nitware neza uzabashe kumenyesha inzego za polisi nema uduhungu turi naha ayiwe turakwere ku muri ariko nta miziro wafite meze neza fresh kabisa meze neza tu kandi mbona urandaranda wose blender ah nanjye banyita gerage nubwo ndagikuta umuntu w'umutipe wanaye umeze kuri abigihagararo yifata akagurira abagabo ako wasohokana abakobwa babiri wowe ukabigondera ukabashokoye ariko iyo wafashe icyemezo cyo gusohokana hari ugomba urabanza ukareba ukuntu barya iyo ubonye barya cyari n'ubuzima nta mpamvu naraza kugusangamo hari amafaranga menshi yagiye mu kugura iriya migabane mu ruganda buriya ntabwo navuga ngo narakenye cyane ariko narakenye babaye ibintu bye bite iyo makoze ngo ashobora kuba anapfuye ngo bana imigisha kuri mwese bafanzi banje mwari mumaze imisi mutambona bitewe n'ibibazo nagiye mpura nabyo ariko mbabwira ngo none nagarutse ndaje dutwike nibicangwa na ruganda nzaruvamo ubundi nigarukire gusa mwicyo nabasaba no guswitchinga kuri tayidi tv kugira ngo ibintu byose tubikore nicyo nababwira ibintu byose maze kubigeraho stress mbega ni no stress mu muziki ngiyeje gutwika sibyo twizina ryanjye Eddie so nkaba mbabwira ko n'ubundi ngiye mu kimu gakino kanjye k'umuziki n'ubundi nk'ibisanzwe ku bari banegereje by'umukobwa mbabwira igitega igitangaza muzirange naramubonye muzirange mubona twabugeze uba rirenganye mu kubita amaso umutima urahabane ko nangira kuririmbane ma baby maswiri maka nimukobwa byo ni mwiza sibika byose n'amakabya nkuru ndabivana ko ndi mukuru wose ndi umunyamakaka ibyo mvuga ni iby'abakuru dore igituma ngukunda no kudakunda ifaranga cyangwa se ayo mahanga n'uburanga ni byo bituma gukanga nkakwita nyampinga sinteze kuguhunga kandi no kuguhaka nkuko mu bumba bigenza nza guhora iruhande ngo ndakunda ndamukunda ngenga mbimuhishanga bamukunze bose bakagira umuke binjira yinjira mana ndetse ni ibintu bikaze cyane dore ubusanzwe ndi mu kazi kibibi byo na kuko ubwo ugira imyiza sibika byose n'amakabya nkuru ndabibona ko ndi mukuru wose ndi umunyamakati ibyo mvugane by'amakuru ibi bituma ngukunda no kudakunda ifaranga cyangwa se ayo mahanga ubuhanga n'uburanga ni byo bituma ngukunda nkakwita nyampinga sindeze kuguhunga kandi no kuguhanga nkuko bivuga bigenza nza guhora iruhande ngo niririmbira sebedi ko mba mbona utishimye fureshi buriya koko banze nganire nawe kabisa bimeze bitubwiza amakuru yawe
Eh nubundi twebwe niko gakino kacu amakuru y'imesi se. Shanda bona naribu nakiye ariko fresh meze evana nka white angel. Ariko none no kuva cyagiye ko naguhamagaye telefone yawe byarangiye bigenze bite? Bona byarangiye kibazo. Cyara koze ariko no kubungwiriyemo fresh. Bona yarya ngo Kate yamwarikanye. Cyane. Ako ngiye narakwemeye byatari naragukunze kuva wa munsi. Gusa icyambabaje nuko nimero yawe n'ubundi yakomeje kugibura nkashakisha numva ese ubundi karitsiye na iza nose narakubuze fresh. Fone narabuze bajya. Ako niyo mpamvu nafashe umunsi naza kugusura. Walayi wakoze ibintu by'imiti fresh nanjye ndakwemera byatari. So noneho reka mbe ncumutse gato ibe wumva kano kaziki ndaje gakereka mbaze ngira ikintu gutegurira hariya mu gikoni ndaje sibyo? Nubundi hano nta kibazo ubutano ni ukuzajya uza buri kimwe cyose ukagikora hano ni iwawe nubundi wajya ugira ikibazo cyane cyane yuko nifuzaga ko twasohoka tukagera tugatembera ubundi nakwereka ko mu gahunda zi hano ni iwanjye ndashaka ndakuze urabona ko hano hantu nta kibazo kabisa waza tukunga ubundi sibyo? Buraho reka nze bureba bureba n'udufoto ahangaha reka nze ndaje mbebe I'm going to go to the house. Hey, I'm sorry, I'm fine. My God, Sherry, you can't see it. I'm not sure. Mana njye ndumva wanangaje uri umutipe mwiza urenze bigutangaza bigutangaza none se hamwe ni hano hafi se ngo nzaze nkusura ni hano hafi ariko nyine twazavuganira kuri iyo mfondo okay nta kibazo nambanye ntuyifite wayimaye nayo eh nta kibazo ubwo ngubwo turi kumwe I'm going to go to the house. Uriya mwana nyine ava muri materine bari kumwe na wawe kugenda koto fuya aha nyine nge niboneye gifi ahubwo fata gutya ngiye rikuninza shanga hagendera nyine yasini mubwire nguki umubwire nguki wive cyo navuga ko wambonye nzagukura yo menye warusiga ndaje mvuga ngo cyakindi cyeshya nkuru habuzo cyangwa umuntu arewe muteni twabo ndaje kagenda aho hanze kagiye ngo kanye batsi ndabikara yango nge mugatsibanzira wa mugabo Chaketi ubuse mana we ubunanansuye DC ugasanga nibwo mba nkiva ku kazi ibintu byose ntago we biragende ne ariko sumeze ute ko maze iminsi ntaza hariya mu rugo ndi meze nabi nyina naho urabibona maze iminsi nararwaye ibintu byagenze nabi noneho kurwara muri rura rugo ruri muri rashitani ry'umugore byo
Iriya shyano mani ishobora byose. Umva ndakubwiye ngo ubusengire uma amazi, singire unekera igikoma, ni ukwirirwa kunywa nibaze nawe kuba urwaye bakirirwa banagutura. Ye gusa ndarambiwe ngiye ndumva ngiye gusara neza neza. Ariko koko ibintu birayoberanye. Ubu usigaye ukubitwa na mama ubwawe ni na mama nigeza gukubita none mukasa arimo aragukubita. Ubu se none se mukadata ko atari mama wa muhungu we. Ariko se uriya so reka nze nkubwi. Uriya so we wirirwa gukubitisha uriya mugore ariko se ntago ababizi. Bitese nziza ndabona uri mu kazi ngushaka ukameze ntabwo uwagufashe se nta kibazo banyita kajyambere harya wowe bakwita nanjye nitwa koga bitwa koga akazina keza nari mfite mushiki wanjye nawe bita koga murasa neza ibirenge murasa taye muranganya umva wagira ngo mbese nyine ni wowe tuvuka Twasanga ari nanjye. Aya, mushiki wanjye turasabye. Turashaka turasa cyane. Sinamenya niba gusa ntabwo abahari ariko wenda nawe ababizi. Nonese ubu iyo abona ndwaye nta kintu na kimwe amfasha ababona ameze. Ariko se wagiye kwa muganga ni malariya, ni igituntu, ni ibiki ko izo ndwara za hato na hato ni ibiki? Ngiye kwa muganga nyine. Mfata ibizamini byose gusa basanze nta kintu ndwaye bakeka yuko naba nararozwe. Ariko ndabona urirabura nanjye ndamwirabura. Nyine mushiki wanjye we ni inzobe njyewe ndirabura ariko agasura nyine kazamo kubera ko twebwe turi abasinga. Ndabona akazi rero kamenyereye. Ariko ni ibyana by'umwana. Ariko ujye witonda mabwira wahano arakaze. Tayari sinakubwiye reka nkugire inama rero urabona ko n'ubundi ubuzima nari ndimo maze kugira gute kugenda nizamura gake gake iyi nzu ni yanjye akazi mu ruganda ni tayari aho kugira irenga ejo bazakwicira hari ahantu ngiye inama nakugire reka iriya nzu tuyigurishe nitumara kuyigurisha n'ubundi nushaka inzu reka tuyigurishe iyi nzu ni yacu ubu ngubu iyi nzu ni yanjye kandi ntacyo narya n'ubundi ndashaka kugura n'indi nzu hirya no hino wasigara no aho kugira ngo bariya abantu bazakwiceje ubundi uzazira ubusa n'ubundi mama yarapfuye bariya si abavandimwe baje batwituraho simbaza ahubwo nimbuze ubwenge bitekerezeho reka mbanze ngere hariya mu cyumba ndebe ikintu nakuzanira ubitekerezeho arakaze cyane arakubita ntabwo ajya ababarira buriya yise karate ni umusiporutifu atera nsuzugi atera amayigeri atera amawashigeri kujya witonda cyane. Bashigeri se n'ibiki? Ni imigeri nako zawe uzawe uyimubona na byihorera. None se abagore bararwana? Ndakubwira ngo yize karate. Icyo bita karate ntabwo ukizi. Baragenda bakajya ahantu muri zo bakabigisha gukubitana ibipfunsi n'imigeri. Tuganire ku kibazo kindeba. Gusa njyewe ndumva kugurisha inzu bineye ikibazo ariko kuko uri umuvandimwe wanjye sibyo ndumva nta inama ngiriye ntabwo nayanga gusa tunayikodesheje byaba byiza ariko nanone reka nkubwire bitewe n'ukuntu ririya shyano ry'umugore maze kurirambirwa edi iyo nzu tuyigurisha kuko nanjye ibibazo mfite by'amafaranga birandenze urakoze cyane umuswa yari yaciye umugani ngo mushike mbiri moja utaponyoka uririra byinshi na duki wari ufite sawa reka nze ndaje bwo edi waretse se ukamerekeza mwataha noneho bataza no kundaza hanze aha haguruka n'ubundi ntabiba bikaze gusa imana ishimwe aratera umugera ukaba yahugeze iri hejuru kumva bati aragurutse ahantu hose hari ubwo nzinduka nkabona riburi yabaye gutya nkabona yabaye gutya nyagasa ndariruka ndamusiga none se ko arwo ntabaye wakoze amakosa nye umenye icyombo umugeni umenye isahane insunsuki umena ijyaga nawe urabyumva nyine kamwe agusigemo nanjye nigendere usubire hariya kunoza ataza kunsangana nawe ha sinamukira da njye ku irembo mwana nanjye reka nsubire mu gikoni sawa bikore neza
nikansubira mu gikoni atazaga sanga ntarahisha kanyirenze. Upe mana, garafte, nako boss, ngewe, kuva banyirukana. Navuze ngo kubana nafashe amakuru yuko wibana nyine n'umusirikare, mu gihe kanze nzanganza nyungu pigira fresh. Upigira? Ahubwo uvuga ngo ari wewe wipigira. Eh ni nare. Nose nabonye urye parato y'ibiryo. Nare subiye parato y'ibiryo koko. Urabona wazajya ngiye nazajya ndi. Kirya ngiye nayo ndi gusezera. Nayo ndi gusezera. Ubwo urumva ngo yurimo gusezera. Usezera no kubiryo ibintu byose. Oya ariko hariya nyine hariya nagombaga kurya ko uza amafaranga bari bandimo. Hariya riga nimo batindi n'abagome iba bari nta kintu bakumarira. Reka nkubwire wivuga amagambo menshi. Abakozi n'ubundi niko mwabaye. Yo muguzi ibiryo muravuga. Mwagura amafaranga ngaho nuko. Nge noneho kujya ngo nge fite certificate yo gukora akazi ko mu rugo. Na gutekera ku buryo. Na data bokwe wawe nyine papa w'umukuru sashaka. Yaza kurya na yaza kuryaho nazaka ku imana. Okay. Reka rero mubwire. Mu guteka kwawe. Uzajya uteka uzane ku meza. Dusangirire ku meza. Ya. Mbega gutinda mbega gutinda. Aho ari inyuma ufite yabashyitsi utuma mubwire. Oya oya nta bashyitsi mfiteyo. Ahubwo dukomeze gahunda yacu. Iyo bije yubukwe. Hanyuma. Yatugeze ku modoka. Kumodoka ya reka nkurebere hari hoteli hoteli yaduciye miliyoni ebyiri kuduha ibinyobwa n'ibiribwa wa ya hoteli ya andika urabizi ko ya nzu yawe yavuyemo miliyoni umunani hanyuma ka gashyamba kanjye kavamo miliyoni enye ariko nge ntabwo bari bazinyishyura Tura dukoresha yo ntago twabura amafaranga. Kazana dutwerera ariko byo nta muntu wabiba. Usa tugerageze koroshya. Koroshya dukoresha amafaranga make kuko ubukwe ni bwiza tuzakora ariko ntago. Ntago ari ngombwa gusesa amafaranga cyane mu buko. Okay dukomeze. Anime ya hoteli ya sinusa yishyura. Ya ntacyo azayishyura. Dukomeze noneho tujye ku modoka. Ibintu byo kwibe tukajya mu nkono umunyuze. Umunyu? Kuwumva se uwumva umunyu tuzajya tukiraho mu kumeza ukinda yawe nasanze nta kindi cyangwa bakwirukana do ibintu byose biri hariya bira byose biri ubone ngiye nabikora angana kuzajya mu makopaka bamwe muri white house imweto kagate kakaba mucya kakaba mapyo ndaka rero mubwire wa seriye nuko uri muri anyu urashaka akazi ntago uje mu kujokinga kampani za duha imodoka zidutwara kiraho miliyoni imwe n'igice Ya. Hanyuma kindi ya ku myambaro. Reka nkurebere ku myambaro. Uragira. Hari imyambaro nari natumye mu Butaliyani, hari ikoti ryanjye ndetse n'amakoti y'abandi basore. Nagutumiriza agatimba. Oya, wikirwa wigora hano rugo hari iduka. Yambika neza bagire reka nkwereke. Reba nkano gatimba. Ah, yeah. Nabintu da stress. Okay, reka twari twa hari igihe nigeze kunyarukira yo turavugana banci 1600. Reka tuzakoresha hano. Yes, dukoresha hano haruguru. Nta mpamvu yo kujya kure n'ubundi. Nta mpamvu. Bazabikora. Usi yo hoteli zaza nakibazo n'ubundi nzaryambara. Ariko tuzakoresha. Noneho ku bantu tuzatumira. Nitwibagirwa abanyamigabane muri hoteli muri kampani yacu hoteli yambanye hoteli ako nawa mupolisi ubukwe bwa ntwaye mfite amashyushyu ndimo ndihuta cyane hari ibintu byinshi ngiye kujya wa mupolisi wibutse kubyandika mu mafisto wamwibutse n'akakana k'agakobwa ka Brenda hanyuma ntituzibagirwe kuvugana na Yasini Ucyumweru tuzamuhamagara. Ya ibyo kabisa nibyo kabisa nicyo nkukundira rwose. Ngiye kuguha akazi. Ukora ikosa rito iwanyu. Iwacu. Kuko nabakwirukanye ntibakubyaye. Ya. Hari ubwo nakubyaye? Oya. Tangira rero usohore ziriya nkweto uzihanagure reka mbe ngiye. Rega, no muri weekend nzajya mukora agasope. Agasope? Sean. Sawa. Sizis? Noto do siripo? Sawa. Sawa.
amafaranga nyine nzakubwira miliyoni ukwezi nikurangira. Hanyuma reka dukomeze tujye kureba za invitation ku gasenta, sibyo? Reka dukomeze turebe ko twazizana. Ya, tujye n'umerekezo gatoya. Reka twihute ntabwo byoroshye. Ah, mama nkubona iwawe wagaramye n'amasaha. Nawe kuba wambaye ikoti wawe sha. Ako na urabizi mba mvuye gutembera hano hirya gusanza aribwo nabinyihagera ariko nta kibazo kamise rega iyo ufite iwawe mana ugomba no kuharyo aho kabyara gereza n'umugore rero nawe mbere nkanjye igiye kubikora nyine kwa kundi nta makuru ufite hari agakobwa gaherutse kuzana na mushiki wanjye umva natwanye ari fiti kandi kamaze kunsura nk'ishurizi wakazanye se nk'akagira uwa kabiri. Nakagira nk'uwa kabiri. Ariko ngiye buranze n'uwa mbere ubutaramubona ukajya gushaka n'uwa kabiri. Kwa mugani. Mfite n'ibibazo. Muri buku bw'uheruka iwanjye. Ndabizi ejo bundi muri wa mwito n'iki byose ndabonaga ingoma ariko reka. Ni wowe usigaye wenyine utari wa matwaduciri. Amafaranga se. Nyine nibyo narinjemo. Amwe witanze nyine nakusa. Ariko ngiye buranze n'ubundi konti yanjye ni wowe uyifite. Ko nubundi sisanzwe hari tekuno byo bitekenika nubundi watekenitse ukayakuraho nubundi ko nta kibazo ngo urashaka kunkuza ahubwo umva mubwire wowe nimba udufite mpereza ntu nshaka kugura hano haruguru ari tu nshaka kugura wowe nimba ufitemo make buyampaye uzagenda ya slow slow amafaranga rero ndabona nta kintu kiri gusa wowe wikirwa ndabona hasigayemo make ayo niyo ndiburarire noneho jyewe oya ntabwo ari inkoni ntabwo ari inkoni ngenda aje njye kuri sheke gusa n'umuntu nta n'impamvu ndaza kuyakohereza kuri muze kuri telefone ntugire ikibazo sawa reka ngere mu rugo ubwo nibyo ndimo ngiye no kujya n'ahandi iri cyo mbaka nyine ako sha nawe numvise hariya hari abantu benshi amafaranga ubukwemenya gutuma umuntu abona akantu amamiliyoni ngaho sare z'ubukwe buri kimwe cyose ako sibundi amafaranga ahora ni iki sibundi aje gukoreshe ejo atangira nzamure hibuno abakobwa umva nkubwiza ukuri ako nawe ni woroshye ako zereka nkubwire koko reka nkubwire naburi yaramutse akuvumbuye nuko nanjye nyine sigaye nitonda avumbuye se nuko avuga naburi ya turamutse duhuye ari nko kuvuga ngo nkugambanire amubwira abana wariye uriya mwana aranyemera ibyo wavuga byose nta na kimwe yako bekare eshwi nazajya mwereka n'amafoto ndamo video yawe se kumba nyafite nkakwirukana shakya akora nibyo da ahubwo amubwira turi kumutangira ibiganiro oya nta kibazo tuba tuganira oya nta kibazo wowe se urashaka kunteranya n'umugore nyine nibyo mwubwira ngo na sawa kangere mu rugo sawa sawa ari kugira utwa kugatwererana kanza oya amafaranga nta kibazo na gutiza ni intebe hano kazi oya intebe se oya sawa nta kibazo ubwo turi kumwe genda mamushaka amafaranga nta kibazo. Aho rero mbirinze indi waye gushakira kizima zo kwabonye inzuze kandi kirenge n'amafaranga ufite urabona iyi nzu urabona atari ikintu cy'igifoni bajye bagomeka ufite gushakirwa inzu n'umugore ni ikibazo ufite angahe nyine iyi nzu ni miliyoni ebyiri miliyoni ebyiri zonyine ugatanga ibihumbi ijana mirongo irindwi ariko se kubona bariya abantu batwirukanye kete yatwirukanye musaza yaratwirukana ibyo ntabwo bindeba njya kuza wambwiye ko inzara iyo nikubwiye ko ari iy'abana ibyo si ikibazo nimba wemera gutanga ibyo bihumbi nanjye 300 ndayashyira nta kibazo miliyoni imwe na 700 ubwo urambwiye ngo ngire miliyoni imwe na 700 wowe ushyiraho 300 ntabwo nabyemera ibyo birakureba ntabwo nabyemera ubwo niba utabyemera turatembera uracuka uwawe nanjye ndabikora ngaho reka nkubwire finisaje nawe uzayikora finisaje kuko urabona ugomba guhindura rega dizayini ndahangaha urabona bino bintu tukabisiga ibi byose oya nta kibazo n'ubundi wancutse kuva kera ariko ikizima ni uko amafaranga nyine ntari bukoreho finisaje nzayikora uko nshoboye nta kibazo okay nyine nta kindi ndajya kuri koti nkakureho ayasigaye nawe finitaje inzu yose ibi byose usige n'amarange
Tugende kuri banki nyine nta kibazo ngo ngo tuze tuyishyure. Hari ikibazo? Nta kibazo. Okay. Manja. Nyine. Nyine sa nyine ki? Nyine umuntu w'umugabo nyine wikora mu ruganwa. Nyine umugabo wikora mu ruganwa ngo gutyo. Kandi ari kuvuga iki mugenza? Hano ko nta ruhinja tujya ngo amata yarwo bite bya. Nyine. Nyine se ki? Nyine. Katera shize mu rero z'ufuye kandi nashaka amafaranga. Kandi ko nyine. Nyine ngo bizari zashaka. Nyine se tatu. Abandi bategereza n'amezi abiri akarangira anatanu akarangira iminsi itatu hari basitwe duhemberwa ukwezi duhemberwa amatariki yanjye y'ukwezi ntabwo turindira agafata ubundi kwezi njye nifite ikibazo sobuja alexandane yaguye yakoze impanuka ngashaka miliyoni eshatu zo kumuvuza kugira ngo bamubage muraza ngo iminsi itatu yo guhomba ibihumbi bungahe rwose mbabuja wirira aho abanzi tuze twumvikane mu mbibi niba hari agasambu wasize mu cyaro twajyana ukanishingira nkakagurisha nk'imvurizo umugabo hanyuma ibindi tukazabikora ubuze rwose ameza ati ameza ati nyinyinyinyinyinyi bisa n'ibyo ukora ifumbuzo tujyana tujyana mbese ubundi ibyo byahaswe kubibona ari intambara ifu kiba cyane ku busa